Okay. Tubahe ikaze kuri YouTube channel Tsinda Fosward, aho buri munsi tuba tuje gukosora nk'ikizamini kiba kimaze gukorwa. So nk'ibisanzwe rero hano kuri Tsinda Fosward ni channel ibagezaho amasomo y'amategeko y'umuhanda, ibyapa, ibisobanuro byabyo, ndetse tukanakosora nk'ikizamini kiba kimaze gukorwa buri munsi. Wowe rero ugeze kuri iyi channel bwo bwa mbere utarakanda subscribe, kanda subscribe, like, comment, share, kugira ngo tujye tubona umunsi ku munsi ujye ubona amasomo tuyadushyira buri munsi, kubera ko nayatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira provisoire yawe. Intego yacu nka Tsinda Fosward ni ugukora rimwe ugatsinda tugatsinda. Wifuza ko twagusaba code ya Fosward, code ya permis cyangwa se kwihugura, twandikira kuri WhatsApp kuri izo nimero uri kureba kuri screen yawe, cyangwa se uduhamagare tugufashe. Hano mbibutsa ko tubafite urubuga cyangwa se website, nawe ushobora kujya unyuze muri Chrome yawe cyangwa se indi web browser ukoresha ukandikamo ihugura akadomo dutsinde akadomo rwa, aho ugenda ukigura ku minota 20 system ikagenda ikosora. So mbibutsa ko umuntu ugiye gukora ikizamini akoreye kuri machine, ikizamini kiba kigizwe n'ibibazo 20 bikorwa mu minota 20, ariko umuntu akora ku mapuro akora ibibazo 20 ariko akabikora mu minota 30. Reka twite cyane no ku kibazo cyacu cya mbere mu bibazo byajwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere cyabazaga kiti ese iki cyapa gisobanura iki? Kuri A bari kutubwira ngo umuvuduko ntarengwa wemewe, B bakatubwira ngo iherezo ry'ibyo wabuzwaga, C bakatubwira ngo guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe, naho D bakatubwira ngo birabujijwe kuhinjira. Uri kubona ni igisubizo kikorera cyese iki kibazo kije mu kizamini cyawe uri bukore, uri kubona hano wahitamo igisubizo kuri karikiye, wahitamo A umuvuduko ntarengwa wemewe, cyangwa wahitamo B iherezo ry'ibyo wabuzwaga, ese wahitamo C guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe, cyangwa wahitamo D birabujijwe kuhinjira. Andika igisubizo kuri papuro kawe. Hano igisubizo kuri nta kindi ni C. Kino cyapa kirasobanura ngo guhagarara umwanya munini ndetse n'umwanya muto ntibyemewe, birabujijwe. Ikibazo cya kabiri munsi cyabazaga kiti uretse ubiboneye uruhushya ubundi birabujijwe gushyira no gukomeza kugendesha imodoka cyangwa rumoroki mu nzira nyabagendwa iyo uburemere bw'ibyikorewe burenze uburemere ntarengwa bwemewe n'ikarita iranga ikinyabiziga, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ese ni kubihe binyabiziga bidakurikizwa? Reka tura mu bisubizo bine batuhaye. Kuri A bari kutubwira ngo ni ibinyabiziga bya polisi, B bakatubwira ngo ni ibinyabiziga bihinga, C bakatubwira ngo ni imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda, naho D bakatubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri. Uri kubona ni igisubizo kikorera kiri kubona ari A ni ibinyabiziga bya polisi, B ni ibinyabiziga bihinga, C ni imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda, D ibisubizo byose ni ukuri. Andika igisubizo kuri papuro kawe. Hano igisubizo kuri nta kindi ni C ni imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda, kubera ko zino mashini zikoreshwa mu kubaka imihanda niba ikarita iyiranga iyemerera gutwara toni 10, iyi mashini ikoreshwa mu kubaka imihanda ishobora gutwara toni 15 kandi yemerewe gutwara toni 10, nayo ikibazo bitera, ariko ku bindi binyabiziga ntabwo byemewe, birabujijwe. Ikibazo cya gatatu uyu munsi cyabazaga kiti ese uri hafi kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende muri ibi byapa bikurikirana iki wakitondera? Hano baduhaye ibyapa bigera muri 4 ngo none ugiye kunyura ku muyobozi w'ikinyamitende ngo muri bino byapa uko ari 4 ngo ni iki wakitondera? Ese uri kubona kino cyapa cya A, iki cyapa cya kiratubwira ngo ni umuyaga w'intambike. Ese uri kubona ari iki cyapa cya B, aho iki cyapa cya B kitubwira ngo birabujijwe gukata ibumoso. Ese ni iki cyapa cya C, aho iki cyapa cya C kitubwira ngo ukugendera mu muhanda w'icyerekezo kimwe. Hano mu gihe uri kugendera mu muhanda w'icyerekezo kimwe, cyangwa se mu gihe ugiye kwinjira mu muhanda ugenderwamo mu cyerekezo kimwe, agomba kuba kino cyapa. Kino cyapa rero kitubwira umuhanda w'icyerekezo kimwe. Ese ni iki cyapa cya D, aho iki cyapa cya D kiratubwira ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini ndetse n'umuto. Iyo harimo ino mirongo ibiri itukura imeze nka gukuba, iki cyapa kiba kiri kubuza guhagarara umwanya munini ndetse n'umuto. None uri kubona ni igisubizo kikorera iki? Ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Hano igisubizo kikuri nta kindi ni C. Kino cyapa kitubwira ngo umuhanda w'icyerekezo kimwe. Iki cyapa nicyo tuba tugomba kwitondera.
Twihuse cyane ku kibazo cya kane uyu munsi cyabazaga kiti ese n'igihe hari itegeko rigenga gutambuka mbere kw'iburyo rikurikizwa mu masangano. Kuri A bari kutubwira ngo iyo nta cyapa cyo gutambuka mbere gihari. B bakatubwira ngo iyo ikimenyetso kimurika cyagenewe ibinyabiziga kidakora. Naho C bakatubwira ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. D bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese iki kibazo kije mu kizamini cyawe uri bukore uri kubona wahitamo igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Wahitamo A iyo nta cyapa cyo gutambuka mbere gihari. B iyo ikimenyetso kimurika cyagenewe ibinyabiziga kidakora. C A na B ni ibisubizo by'ukuri. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aho A iri kutubwira ngo iyo nta cyapa cyo gutambuka mbere gihari. B ikatubwira ngo iyo ikimenyetso kimurika cyagenewe ibinyabiziga kidakora. Rero A ni igisubizo cy'ukuri ariko uhisemo A gusa nta manota wabona. B ni igisubizo cy'ukuri ariko uhisemo B gusa nta manota wabona. Hano ugomba guhitamo inyuguti ivuga ko A na B byose ari ibisubizo by'ukuri. Ikibazo cya gatanu uyu munsi cyabazaga kiti ubonye iki cyapa wakora iki? Ese ubonye iki cyapa cyanditseho amagambo nka stop ngo wakora iki? Kuri A bari kutubwira ngo guhagarara gusa igihe ibinyabiziga bikwegereye. B bakatubwira ngo guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. C bakatubwira ngo guhagarara gusa niba hari abana bategereje kwambuka. D bakatubwira ngo guhagarara gusa igihe ikimenyetso cyaka ari umutuku. Uri kubona hano igisubizo cy'ukuri iki? Uri kubona ari A ni uguhagarara gusa igihe ibinyabiziga bikwegereye. B ni uguhagarara niba nta kinyabiziga ubona. C guhagarara gusa niba hari abana bategereje kwambuka. D guhagarara gusa igihe ikimenyetso cyaka ari umutuku. Andika igisubizo cy'ukuri. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Mu gihe ubonye kino cyapa cyanditseho amagambo nka stop uba ugomba guhagarara niyo nta kinyabiziga ubona. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere. Ikibazo cya gatandatu uyu munsi cyabazaga kiti birabujijwe kugenza ibinyabiziga bigendeshwa na moteri na za rumoroke zikururwa nabyo iyo ibiziga byambaye inziga zidagwa cyangwa inziga zikururuka zifite umubyimba uri hasi ya santimetero 4 ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ese ni ku bihe binyabiziga bidakurikizwa? Kuri A bari kutubwira ngo ni ku binyabiziga by'ingabo. B bakatubwira ngo ni ibinyabiziga bihinga iyo bigendeshwa mu karere katarenga ibirometero 25 uvuye aho biba. C bakatubwira ngo ni ibinyabiziga bya polisi. D bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri iki? Uri kubona ari A ni ku binyabiziga by'ingabo. B ni ibinyabiziga bihinga iyo bigendeshwa mu karere katarenga ibirometero 25 uvuye aho biba. C ibinyabiziga bya polisi. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Ni ibinyabiziga bihinga iyo bigendeshwa mu karere katarenga ibirometero 25 uvuye aho biba. Twese cyane ku kibazo cya karindwi uyu munsi cyabazaga kiti imbure zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira. Ese zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho hehe? Kuri A bari kutubwira ngo mu nsisiro cyangwa ahandi hose. B bakatubwira ngo ahegera inyamaswa zikurura. C bakatubwira ngo hafi y'amatungo. D bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A mu nsisiro cyangwa ahandi hose. B ahegera inyamaswa zikurura. C hafi y'amatungo. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A ni mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Tukiri kuri kino kibazo hari ukundi kuntu bakikubaza ibisubizo noneho bakabihinduranya bikaza kurangira igisubizo cy'ukuri kikaba D, aho D bitubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ni igihe kuri A bazaba bakubwira ati ngo ni mu nsisiro gusa. Niba bakubwira ati mu nsisiro gusa, icyo gihe uzahitamo igisubizo cy'ukuri ko ari D, ko ari nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twese cyane ku kibazo cya 8 uyu munsi cyabazaga kiti iki cyapa gisobanura iki? Kuri A bari kutubwira ngo kirasobanura ngo utubuye dutaruka mu muhanda. B bakatubwira ngo kirasobanura ngo umuhanda urimo amazi. Naho C bakatubwira ngo kirasobanura ngo umuhanda unyerera. D bakatubwira ngo kirasobanura ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aho ari kutubwira ngo n'utubuye dutaruka mu muhanda ndetse B ikatubwirayo ngo umuhanda urimo amazi. Uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari kubona ari A
utubuye dutaruka mu muhanda B, umuhanda urimo amazi C, umuhanda unyerera D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aha ni igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Ni utubuye dutaruka mu muhanda. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa biburira, gifite ishusho ni mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera ndetse n'ibirango by'umukara. Wogeze kuri channel Tsinda Fazwari utarakanda subscribe, like, comment, share kugira tujye tubana umunsi ku munsi, ujye ubona aya masomo tuyadushyira buri munsi. Wibuke gukora kukazogera kugira ngo buri somo ryose tuyadushyiraho ujye tubona notification ikumenyesha ko twashyizeho iryo somo maze urirebe. So rero nawe dusanzwe tubana, kanda like, comment, unasharinge iyi video kugira ngo dukomezanye gatanu ku kandi dukomeze twitegure ikizami neza cyane. Ikibazo cya 9 uyu munsi cyabazaga kiti uretse mu mijyi ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko 3 ni A. Toni 12, B. Toni 16, C. Toni 10, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona ni igisubizo cy'ukuri kubona ari Toni 10 A, cyangwa uri kubona ari B. Toni 16, C. Toni 10, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri papuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Ni Toni 12. Niba utari wahisemo A, bino bibazo biragenda bikagaruka buri munsi. Nikigaruka mu kizamini cyawe uri gukore uze kuza guhitamo A. Aho ikibazo cya 10 uyu munsi cyabazaga kiti utuyira turi ku mpande z'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru biharirwa abanyamaguru mu bihe bikurikira. Ese biharirwa abanyamaguru mu bihe bihe? Kuri A bari kutubwira ngo iyo hari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. B bakatubwira ngo iyo badatatanye kandi bayobowe n'umwarimu. C bakatubwira ngo iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. D bakatubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri. Uri kubona ni igisubizo cy'ukuri kubona ari A. Iyo hari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. B iyo badatatanye kandi bayobowe n'umwarimu. C iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. D ibisubizo byose ni ukuri. Andika igisubizo cy'ukuri papuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. Ni iyo hatari amategeko yerekanwa n'ibimenyetso. Utwo tuyira turi ku mpande z'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru biharirwa abanyamaguru. Ikibazo cya 11 uyu munsi cyabazaga kiti ikindi kinyabiziga kiguturutse inyuma kigutera amatara y'urumuri rumyasa, ese wakora iki? Wowe uri kumva wakora iki? A. Kongera umuvuduko kugira ngo intera iri hagati yawe n'ukuri inyuma igume. B. Fata feri y'urugendo kugira ngo umwereke ko ugiye guhagarara. C. Emerera icyo kinyabiziga kugutambukaho niba imbere nta cyago gihari. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona ni igisubizo cy'ukuri kubona ari A. Ni ukongera umuvuduko kugira ngo intera iri hagati yawe n'ukuri inyuma igume. B. Fata feri y'urugendo kugira ngo umwereke ko ugiye guhagarara. C. Emerera icyo kinyabiziga kugutambukaho niba imbere nta cyago gihari. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri wa papuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. Nuko ugomba kwemerera icyo kinyabiziga kugutambukaho niba imbere ubona nta cyago gihari. Twese cyane ku kibazo cya 12 uyu munsi cyabazaga kiti buri modoka cyangwa buri rumoroki ikuruwe n'iyo modoka bishobora kugira itara rituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kumunyuraho. Iryo tara rifite amabara akurikira. Ese rifite ayahe mabara? Kuri A bari kutubwira ngo umuhondo. B bakatubwira ngo icyatsi kibisi. Naho C bakatubwira ngo umweru. Naho D bakatubwira ngo umutuku. Uri kubona ni igisubizo cy'ukuri kubona ari A. Umuhondo. B. Icyatsi kibisi. C. Umweru. D. Umutuku. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Ni icyatsi kibisi. Ikindi ugomba kumenya ahantu rino tara rigomba kuba riri. Ese rigomba kuba riri rigomba kuba riri inyuma hafi y'impera y'ubumoso bw'ikinyabiziga. Niho rigomba kuba riri.
Twakomeje n'ikibazo cya 13 uyu munsi cyabazaga kiti ku kinyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana igice kirenga ku biziga ntikigomba kurenga ibipimo bikurikira. Ese ntikigomba kurenga ibihe bipimo? Kuri A bari kutubwira ngo inyuma ni metero 3 na santimetero 50, B bakatubwira ngo imbere ni metero 1 na santimetero 70, naho C bakatubwira ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, D bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona kino kibazo kiramutse kije mu kizamini cyawe uri bukore, uri kubona no wahitamo igisubizo cy'ukuri ko ari iki. Wahitamo A, inyuma ni metero 3 na santimetero 50, B imbere ni metero 1 na santimetero 70, C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri papuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, imbere ni metero inyuma ni metero 3 na santimetero 50. Hano rero mu gihe batubwiye ngo imbere ni metero 1 na santimetero 70, ntabwo ari igisubizo cy'ukuri. Hano kuri B imbere ni metero 2 na santimetero 70, icyo nicyo gisubizo cy'ukuri. Ikibazo cya 14 uyu munsi cyabazaga kiti ni ryari ikinyabiziga gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitesi idakora? Ese birashoboka? None niba bishoboka ngo ni ryari icyo kinyabiziga gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitesi idakora? Mu bisubizo bine baduhaye, hano kuri A bari kutubwira ngo ni igihe kigenda amanuka, B bakatubwira ngo ni igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga, C bakatubwira ngo ni igihe gifite feri y'urugendo, D ikatubwira ngo ibisubizo byose nibyo. Waramutse n'iki kibazo mu kizamini cyawe uri bukore, hano uri kubona wahitamo ikihe gisubizo cy'ukuri. Wahitamo A, ni igihe kigenda amanuka, cyangwa wahitamo B, ni igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga. Ese uri kubona wahitamo C, ni igihe gifite feri y'urugendo, cyangwa ni D, ibisubizo byose nibyo. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi rero, ni B, ni igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga nibwo gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka kandi vitesi idakora. Ikibazo cya 15 uyu munsi cyabazaga kiti iyo ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye uhereye ku mugongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri mu burebure bwacyo, ariko ibi ntibikurikizwa ku matara akurikira. Ese ni ku yahe matara bidakurikizwa? Kuri A bari kutubwira ngo ni itara ndangamubyimba, B bakatubwira ngo ni itara ndangaburumbare, naho C bakatubwira ngo ni itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma. Ubwo ni itara rigaragaza iriya plaque y'imodoka. D bakatubwira ngo A na B byose nibyo. Uri kubona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A, ni itara ndangamubyimba, B ni itara ndangaburumbare, C ni itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma, D A na B ni ibisubizo by'ukuri. Andika igisubizo cy'ukuri papuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, ni itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma. So rero tukiri kuri kino kibazo, ngiye kukubwira ikindi kibazo bakubaza kuri rino tara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma. Barakubaza ni se ngo rino tara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma ngo rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera yihe, cyangwa mu ntera ingana gute? Nibura ni mu ntera ingana na metero 20. Icyo nicyo gisubizo cy'ukuri. Niba kikubaza mu kizamini cyawe uzahitemo metero 20. Ikibazo cya 16 uyu munsi cyabazaga kiti ibimenyetso bimurika byerekana uburyo bwo kugendera mu muhanda kw'ibinyabiziga bishyirwa iburyo bw'umuhanda, ariko bishobora no gushyirwa ibumoso cyangwa hejuru y'umuhanda. Ese kubera iki bishobora gushyirwa iburyo bw'umuhanda cyangwa se bikaba byashyirwa ibumoso cyangwa hejuru y'umuhanda? Ese ni iyihe mpamvu? Hano mu bisubizo baduhaye ko ari bine, kuri A bari kutubwira ngo hakurikijwe icyerekezo abagenzi bireba baganamo, B baratubwira ngo hakurikijwe icyo ibyo bimenyetso bigamije kwerekana, C baratubwira ngo kugira ngo birusheho kugaragara neza, D baratubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri. Uri kubona kino kibazo cyiza mu kizamini cyawe wari bukore, uri kubona no wari buhitemo igisubizo gikwiye ko ari iki. Wari butemo A, hakurikijwe icyerekezo abagenzi bireba baganamo, B hakurikijwe icyo ibyo bimenyetso bigamije kwerekana, C kugira ngo birusheho kugaragara neza, D ibisubizo byose ni ukuri.
andika igisubizo kuri agapapuro kawe, hano igisubizo kuri nta kindi ni C. Ni ukugira ngo birusheho kugaragara neza, nicyo gisubizo cy'ukuri. Twese cyane rero ku kibazo cya 17 uyu munsi cyabazaga kiti za autobisi zagenewe gutwara abanyeshuri zishobora gushyirwaho amatara birasa n'icunga rihishije amyasa kugira ngo yerekane ko zihagaze no kwerekana ko bagomba kwitonda. Ayo matara ashyirwaho ku buryo bukurikira. Ese ashyirwaho ku buhe buryo? Kuri A bari kutubwira ngo ni amatara birashyirwa inyuma, B bakatubwira ngo ni amatara birashyirwa imbere, C bakatubwira ngo rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma, D bakatubwira ngo B na C ni ibisubizo by'ukuri. Uri kubona hano igisubizo kikora iki? Kubona ari A ni amatara birashyirwa inyuma, B ni amatara birashyirwa imbere, C rimwe rishyirwa imbere irindi inyuma, D B na C ni ibisubizo by'ukuri. Andika igisubizo kuri agapapuro kawe, hano igisubizo kuri nta kindi ni C. Rimwe rishyirwa imbere irindi rigashyirwa inyuma. Ikibazo uyu munsi ikibazo cya 18 cyabazaga kiti iyo ni amategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki mu isaha ni. Kuri A batubwiye ngo ni ibirometero 25, B baratubwira ngo ni ibirometero 70, C baratubwira ngo ni ibirometero 40, D baratubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona hano igisubizo cy'ukuri kiri kubona ari A ibirometero 25, B ibirometero 70, C ibirometero 40, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano wakibaza ni se niba duhisemo ko ari nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ubundi ubusanzwe igisubizo cy'ukuri aba ari iki? Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni ibirometero 80. Wageze kuri channel Sindafuzwa rero utarakanda subscribe, ukanda subscribe, like, comment, share kugira ngo ujye ubona amasomo dushyira buri munsi. Kubera ko iyo wamaze gukanda subscribe icyo dushyira cyose ukibonera ku gihe, kandi ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugatsinda tugatsinda. Intego yacu nka Sindafuzwa ni ugukora rimwe ukagenda ukazana ibyangombwa byawe polisi yakubikiye. Ikibazo cya 19 uyu munsi cyabazaga kiti ku byerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo birabujwe gukora andi matara cyangwa utugararumuri uretse ibitegetswe, ariko ntibireba amatara akurikira. Ese ntibireba ayahe matara? Kuri A bari kutubwira ngo amatara ndanga, B bakatubwira ngo amatara ari imbere mu modoka, naho C bakatubwira ngo amatara ndanga burumbarare, D bakatubwira ngo ibisubizo byose nibyo. Uri kubona hano igisubizo cy'ukuri kiri kubona ari A ni amatara ndanga, B ni amatara imbere mu modoka, C ni amatara ndanga burumbarare, D ibisubizo byose nibyo. Andika igisubizo cy'ukuri agapapuro kawe, hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, ntabwo biri amatara ari imbere mu modoka. Amatara imbere mu modoka uyu munsi ufite kuyagira umutuku, ejo ukayagira ubururu, ejo ukayagira icyatsi, ejo bundi ukayahindura umuhondo, urabyemerewe. Ariko andi matara cyangwa se utugararumuri birabujwe kugira icyo wahinduraho. Ikibazo cya 20 uyu munsi muri kino kizamini cyakozwe cyabazaga kiti iki cyapa cyerekana iki? Uri kubona kino cyapa cyerekana iki? Se wowe nk'umuyobozi uramutse uhuye n'iki cyapa imbere yawe cyaba kiri kukubwira iki cyangwa se cyaba gisobanuye iki? Kuri A bari kutubwira ngo ni ifungana ry'umuhanda, B bakatubwira ngo umuhanda unyerera, C bakatubwira ngo umuhanda utaringaniye, D bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona ni igisubizo cy'ukuri kiri kubona ari A ifungana ry'umuhanda, B umuhanda unyerera, C umuhanda utaringaniye, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri agapapuro kawe, hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kubera ko kino cyapa kirasobanura ngo icyago kidasobanuye ukundi. Mu bisubizo baduhaye rero ni ahantu bigeze baduha icyago kidasobanuye ukundi, niyo mpamvu duhisemo D ko ari nta gisubizo cy'ukuri bigeze baduha. Rero twabanye twatugejeje video ku musozo. Wakoze, Imana iguhe umugisha, kandi wowe wadukandiye akanyenyeri mu buryo bwo kudushima cyangwa se kudusapotinga warakoze cyane. Imana isubiza ko nyamuneka mbere y'ikizami no gusenga na nyuma y'ikizami no gusenga. Imana izabidufashemo. Rero twandikire kuri izo nimero kuri WhatsApp cyangwa se duhamagare. Niba wifuza ko tugusabira code ya Preschool, code ya primaire cyangwa se kwihugura, twandikire tugufashe. Mbibutsa ko hano tubafitiye urubuga cyangwa website urashobora kugufasha kwigura ku minota 20 system igenda ikosora. Jya muri Chrome yawandikemo ihugure akadomo dutsinde akadomo rwa
aho ugenda ukigura ku munota makumyabiri sisiteme ikagenda igukosora. Kuri TikTok ni Ejo Hawe Official, wagenda ukanda follow ukajya dukurikirana umunsi ku munsi, aho tugenda dushyiraho amasomo magufi yagufasha kwitegura neza ikizami. So rero tubifurije amahirwe masa, Imana izabafashemo kandi mukomeze mugire ibihe byiza, muhorane Imana ndetse n'amafaranga menshi cyane. Turabakunda, mukomeze mugire ibihe byiza. Ciao ciao.